Njya nibuka rwose umugabo watugezeho yambaye ikabutura ya shokora, afite umupanga, ahita ahamagara mugenzi we ati: "Iki cyana nyirakuru yakibikije amafaranga." Arangije afata, aramfata, nari nambaye amakabutura atatu, baranterura, barasaka mu makabutura, bashakishamo babura amafaranga. Arangije araterura, arazunguza inshuro ntazi umubare wazo, akubita hasi, ahita afata umupanga awukubita ku kuguru, arantema. Hanyuma undi atema masenge mu mutwe, igice cya gutya, amaraso angwaho ari menshi. Bakomeza no gutema abandi. Hanyuma icyo nakoze, narahumirije. Gutema, urwo rusaku ko kuboroga ntago ari ibintu byo gusobanura, kuko nk'uko mwumvise harimo umubare mwinshi. Namwe mutekereza ayo majwi y'abantu bataka, abarimo barahorota benda gupfa babuze ubatabara, abatakira hirya, ababinginga ngo nimutubabarire tubahe ibitenge, bati n'ubundi ni ibyacu, nimutubabarire tubahe ibi ngibi. Buri wese icyo yatakaga, uko yavugaga, ni amajwi ababaje, ni n'ama images mabi cyane, ni amasura mabi utakwifuza kubona, utakwifuriza n'u Rwanda byiteka. Aha rero noneho by'umwihariko bari barahise muri CND, kubera nyine aho Inkotanyi zari ziri. Ubu bavuga ko harimo n'ubundi Inkotanyi zuzuyemo hano, ariyo mpamvu bagomba kuzirimbura. Igitangaje, uwo muntu uko yanzunguje na bwa bwoba bwinshi akantema ku kuguru, ntabyo nari nabonye, nta n'ibyo nari numvise. Ahubwo nabonye ko yabanguye umupanga, mbona arakubise, ariko sinabyumvise. Aho rero kweguka, avuze ngo abantu bakiri bazima nibeguke, nagerageje kwigezayo nyine imirambo yari inyegereye. Ubwo urumva nahindutse amaraso, masenge ndimo ndamubona yaviriranye, ukuboko kwaguye nako bari bagukubise nta mpungano. Numvaga ko yapfuye, byarangiye atagihumeka. Ndeguka, ngerageje guhaguruka ngo ngende, numva ukuguru kumwe kurananiye kugutwara. Ndebyeho mbona kuzuye amaraso, mbona n'inyama yavuyeho. Njya nshimira Inkotanyi cyane. Ntago nari nzizi, ariko wabonaga ko ari abasore bananiwe, bafite n'akazi kenshi, ariko ukuntu batekereje ko dushonje, umwe areba urwina rwari ruri aho Interahamwe zari zarataze. Urwina, ubwo abataruzi, ni aho bataraga ibitoki. Aragenda aratarura, avanamo igitoki, aduha n'abo bana. Urumva inzara twari dufite. Dufasheho umuneke wa mbere, wa kabiri, ahita akitwambura. Muri ka kazi kenshi, mu kuntu arimo araterura abantu, arimo no kubarira abana ati batarya imineke myinshi ikabica, badaheruka kurya. Nta Inkotanyi ndazishimira cyane kuko zatumye dusubirana ubuzima. Nuko twatangiye kugira ubuzima, baratangira kudutunda rero ku ngobyi. Njyewe urumva ukuntu n'ukuguru kwari kumeze, kutigeze kubona ubufasha na bumwe, igisebe cyari cyaratangiye kubora. Umusirikare wari uhetse imbunda ebyiri aramfata, anshyira ku rutugu rwa Methode Ruzimbana. Narokotse Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Nkaba aha mpagaze ari iwacu, aha niho navukiye, ni mu Karere ka Bugesera, mu Murenge wa Mayange, akagari ni aka Kibenga. Nahavukiye ku babyeyi, twari dufite umuryango mugari, ariko umuryango wanjye bwite ni papa, mama ndetse n'abavandimwe batanu, twari batandatu abana, ubu twari umuryango w'abantu umunani. Aha hantu twahatuye mbere nyine ya jenoside. Muzi amateka y'igihugu cyacu, ko hari ubwo bageragaho bakavuga bati: "Abatutsi bave muri iki gice bajya ahandi." Iwacu mu mateka numvise nuko bakomokaga mu majyaruguru ahitwa Gatonde. Rero baje kumeneshwa, bavanwayo. Data ari mutoya, afite imyaka itaragera kuri 7, baza gutuzwa inaha mu Bugesera, cyangwa se kuhoherezwa, ko hari amashyamba. Murabizi by'amateka yacu uko byari bimeze. Batura ahitwa i Karambi, abanza kuba ariho batura, ariko nyuma yaho mushiki wabo wari wigiyeho hejuru aza gushaka aho bashobora kubona amasambu bagatura, aribwo baje kuza gutura muri iki gice ahangaha turi. Aha niho hari iwacu. Urugo rwari ruzengurutse aha hose gutya, habaga ibiraro by'inka, amazu yandi yo mu rugo imbere. Wenda ahandi ni aho abavandimwe bari batuye hano hepfo, abavandimwe ba papa. Uko twamanutse gutya, hari isambu ya papa yakomezaga bwigabana n'abavandimwe be, ndetse n'aka gashyamba ni aka papa. Iyo umuntu akareba yibuka ko ariwe wagateye. Njya ngerageza kugakorera kugira ngo gakomeze kagire n'ibyo katwibutsa, ariko kandi kanadufashe mu bikorwa bindi dukorera hano, ubuhinzi n'ibyo tuzakomeza kuhakorera, kuko ubwo bamwishe ariko ntabwo yazimye. Nk'uko rero naberekaga aha hari igiti, kiriya giti cya gereveriya kuriya gikase na kiriya cya avoka, rwari urugo rwa mukecuru, ariwe nyogokuru ubyara data n'abo bavandimwe bandi bose n'aba masenge. We rwose no muri nyogokuru muri 94, kuko yari agihari, abandi bahunga, we yaravuze ati: "Ntabwo nirirwa mva hano, bansange hano." Ntabwo yiriwe ahava rwose, yarahagumye. Bamusanga hano. Hari abaherutse kubyirega iminsi yashize, bavuga ko bateguye igitero ubwo bari baje gusaba imbabazi. Hari ibyo basigaye bakora ngo mu Bagatulika, nimba ari sinzi amasakaramentu baba bashaka. Baje gusaba imbabazi, batubwira rero ko bamwishe nyogokuru, batubwira ngo ko bakoze ngo contre-attaque yo kwica umukecuru, ariko byari bitangaje. Aho rero niho nyogokuru yari atuye. Aha hepfo naho hari kwa murumuna wa papa witwa Kariyope. Hanyuma Nibizi nawe, Nibizi yari atuye aha muri iki gice. Biragoye kuhabona kubera ko hamaze kuba ubuhinzi igihe kinini, uretse utumenyetso tumwe na tumwe ugenda ubona. Uwo Nibizi we twanamushyinguye vuba aha, kuko yaguye hano mu guhinga gutya. Twasanze umubiri we tuwugeraho, ariko abamwishe nyine baza kubitwemerera ko ari we uhashyinguye. Gusa abantu babona n'ibimenyetso nk'ibyangombwa n'ibindi. Twamushyinguye mu myaka 2 ishize. Yari atuye aha ngaha, ni murumuna wa papa. Murabona ko dukikijwe n'imisozi myiza. Iwacu. Hari heza, hari hatuwe, hari amazu menshi, hari abantu benshi, ariko nyine ni uko hameze ubu, ni uko hameze aha. Uku twinjira ubu yari inzira yinjira kwa data wacu, ariwe mukuru wa papa witwa Mudenge. Mudenge yari atuye aha. Murabona n'ikigega we, ikigega cy'amazi kiracyari mu rugo. Ndetse no hirya hari hatuye undi murumuna wa papa witwa Buhirike. Ni ibi bice rero, ni aha bari batuye. Ubwo biba bisigaye ni amatongo. Icyakora ubona ibiti nk'ibi, igiti nk'iki ukakibona ko cyari kiri mu rugo aho bororeraga, ukabona ko hari ibiti byahashibutse. Ni ibi bisigaye, niba umuntu abasha kubona. Mbere yuko njya ku bindi, ndashaka gushimira ababyeyi banjye, kubera ko nubwo bari barameneshejwe, nubwo bari babayeho muri leta itabakunze, ariko bari abantu batanga urukundo, kuko n'ubu iyo mpuye n'abantu babazi neza, babanye nabo, babambwiraho ibyiza. Bambwira bati: "So yari umugabo mwiza, yari imfura, yari umukozi." Ukumva n'abandi bavandimwe ibyo bagiye bakora. Hari uwo duhura akakubwira ati: "Methode Ruwande." Wamubwira ati: "Umuvandimwe wa Mudenge na runaka," ati: "Ndabazi." Ukumva bavuzeho indangagaciro nziza. Aha hantu rero hameze gutya kubera amateka mabi y'iki gihugu cyacu, ariyo Jenoside yakorewe Abatutsi. 92 habayeho kugerageza kwa jenoside muri iki gice cya Bugesera by'umwihariko, niho bageragereje. Twari dutuye aha, birumvikana. Aha hirya hari hatuye abandi baturanyi batari Abatutsi. Ngira ngo ni inzu ikurikira iyi ngiyi, kuko iyo niyo mperutse kubakamo kugira ngo umuntu ajye abasha kuhakorera ubuhinzi, ariko hirya yayo hari iyindi. Abari bahatuye rero n'ubu bagifite umuryango waho ukihari. 92 bagerageza iyo jenoside, baje mu rugo gutwara inka zose n'ibyo twari dutunze. Ariko twebwe ubwo ababyeyi bafashe icyemezo cy'uko duhungira i Nyamata, aho bitaga kuri Butaro. Ubu ni hari urwibutso hahoze na kiliziya y'Abagatulika. Aho niho twahungiye 92. Hanyuma aba baturanyi bagerageza kugira ibyo bafata mu byo iwacu bari batunze, barabibika nk'abari baturanye nabo, ariko ibindi bimwe barabisahura, inka barazitwara, barazica, barazirya, ndetse n'abavandimwe bose. Ntago umuntu ashobora kubivuga ariko mu buryo nyabwo, ariko murabyumva, iyo umuntu ahagarikiwe na leta, ikaba yamuhaye ubwo bubasha bwo kuza kugusenyera, kukwambura ibyawe, ni itotezwa kandi rikabije. Ryagiye riba mu myaka myinshi yagiye itambuka uko twumva amateka yacu. Ariko ngewe noneho 92 byabaye ndi umwana mutoya, ndi dutuye hano. Icyo gihe babitwaye, haje kubaho ibyabereye hariya kuri Butaro, ko n'abandi bantu benshi bari bahahungiye. Hari umuzungukazi witwa Rokateri w'Umutaliyani watangaje amakuru ko barimo barashaka kwica Abatutsi, hanyuma birangira we bamwishe. Ariko icyo gihe, kuko byari byavuzwe mu bitangazamakuru bitandukanye, barabarekura, barabareka, barongera bagaruka hano mu rugo. Ndetse yewe abo baturanyi ibyo bari bafashe bimwe barabibasubiza, babisubiza ababyeyi bacu. Ariko icyakurikiyeho gikomeje ryari itotezwa. Kwari uko umubyeyi ashobora gutambuka bakamukubita, ukabona ahingutse n'ibikomere byari by'uko bahora bababwira ati: "Tuzabica." Warabibonaga uko amashyaka nyine yari ashyushye hano, abantu bitegura, hari ibikorwa bigaragaza ko n'ubundi ababyeyi bacu badatekanye, bafite ako gahinda. Yenda twe nk'abana ntitwasobanukirwaga ibyo ari byo. Ibyabaga mu mashuri mbyumva kuri bashiki banjye bakuru n'abandi bavandimwe, njye ntaratangira ishuri. Ariko iryo totezwa ryose ryari rihari muri rusange, ry'uko abantu bari bafite ubwoba, bari bahangayikishijwe. Gusa ubundi mu mibanire n'abaturage, mu baturanyi, gukorana, nta kindi kibazo cyari gihari uretse ingengabitekerezo mbi ya jenoside. Yategurwaga kandi ihagarikiwe n'ubuyobozi bubi. Bagenda bigisha aba bantu, urwango rurakura ruba runini. Icyo gihe rero, kubera ubwo bwoba, data yafashe icyemezo cy'uko tudakomeza gutura hano. Guhera 92 nyine agura inzu muri Nyamata mujyi, aba ariho twimukira. Inka zo bari baraziriye, birumvikana. Ku giti cyanjye natangiye guhangayika kubera ko nari naramenyereye kuba nyine mu rugo rumeze neza, rufite amata, rwishimye nk'uko. Noneho tugiye Nyamata, nta nka zihari. Ubundi hano nari naramenyereye ko binikiza bagakama nicaye hafi y'inka, hanyuma ikigozi iriho n'urufuro bakayimpa nkayigotomera, ibyo bita kubirura mu Kinyarwanda. Nakundaga amata. Inka rero baraziriye, iwacu hahindutse gutyo mubibonye cyangwa se mubyumvise. Turameneshejwe kubera ko ni icyemezo data afashe kubera ko abona nta mutekano, nta kwisanzura, hatangiye gututumba ibintu bibi. Aravuga ati: "Byibura ninjya muri santire muri Nyamata nta kibazo." Tuhageze agira ubwoba kuko nari umwana ukiri muto wakunze amata gutyo, ko nshobora kuzarwara bwaki cyangwa se ikindi kibazo. Anyohereza kwa masenge wari utuye ahitwa Nyiramatuna, naho ni muri Kayumba, hano n'ubundi mu karere ka Bugesera. Ubwo ntangira gutandukana n'ababyeyi kubera ko hatangiye ingengabitekerezo mbi ya jenoside. Urugendo rwanjye rero ni uko rwatangiye kugeza bikomeje, twinjira no muri jenoside yakorewe Abatutsi, nayo yaje kutugiraho ingaruka zikomeye kandi zitandukanye mu buryo bwinshi. Twarabakundaga turababura, ikivi cyanyu tuzacyusa, bana Rwanda, tuzahora iteka turibuka. Nk'uko rero nabibabwiye, turi aho mvuka 92, hamaze kuba rirageragezwa no kubatwikira no kurya inka z'iwacu, ndetse n'Abatutsi bose bari muri iki gice cya Bugesera uko batotezwaga. Benshi bahungiye aha. Nimba mubibona, iyi yari Kiliziya Gatolika ya Nyamata, ubu yabaye urwibutso, ariko mbere nyine ubwo 92 yari kiliziya. Aha rero hari inyubako ntazi icyo bari barazigeneye, niho bahungiye, abariho bacumbika 92, ariko baza kuba benshi, ndetse n'andi mazu yari ari y'abapadiri yari menshi, benshi. Nicyo cyatumye wa Mutaliyani aza kubona ko barimo baragirirwa nabi, arahamagara, bivuga mu itangazamakuru, bimenyekanye baza kubareka. Icyakora we baramwica, uwo wabivuze, uwo muzungu, bituma abantu basubira mu miryango yabo. Aha rero mu mateka y'ababyeyi banjye hafitemo ndetse n'ayacu turi abana, harimo uruhare rwaho kubera ko icyo gihe twahabaye tukaza kuhava, byateye icyizere cyo kuvuga 94 ngo n'ubundi dusubiye hahandi twarokokeye, ahari ubuzima bwaza. Byatumye rero 94 jenoside ibaye, kuko nk'uko nababwiye ngo guhera 92 twari twese twimuka aho twari dutuye i Mayange, tuza gutura muri santire ya Nyamata. 92, urumva santire ya Nyamata ni iyi ngiyi hano hepfo gatoya. Byatumye 94 jenoside ikorerwa Abatutsi itangiye, barongeye kuvuga ati: "Ibyiza twahungira hahandi." Ababyeyi bagaruka hano. Njyewe sinari mpari, nari ndi kwa masenge. Baraza bajya hano mu kiliziya, ari naho baje kwicirwa. Ubu imibiri yabo iri hano muri iyi kiliziya, muri uru rwibutso rwahoze ari Kiliziya Katolika ya Nyamata. Nk'uko nababwiye rero, iyi niyo yari Kiliziya Katolika ya Nyamata. 94 Abatutsi bahahungiye bazi ko ntacyo bari bube, kubera ko bari baragize icyizere bitewe n'uko ibihe byabanje mbere bagendaga bahahungira, bakongera bakabareka bagasubira mu miryango. Byatumye batekereza ko hari n'94 nibahahungira ubuzima buri bube nka cya gihe, bashobora kuharokokera bakahabonera ubuzima, hanyuma bagasubira mu miryango yabo. Ariko ibyabaye biratangaje, ntago umuntu ashobora kubyumva kubera ko ntibyumvikana. Iyi rero niyo nzu ubu yabaye urwibutso rushyinguyemo ababyeyi bacu n'abandi benshi. Kubera ko hasengerwaga, kubera ko yari kiliziya, bahahungiye bazi ko mu nzu y'Imana hari batabasangamo. Ariko kandi banashingiraga ko mbere bagiye baza mu myaka yabanje, bikarangira bongeye bakabareka bagataha, nk'uko byagenze 92 nababwiye. 94 rero bagarutse hano, ariko baza ibintu byarahindutse batabizi, aricyo gituma ubu hameze gutya. Hari abantu barenga ibihumbi byinshi by'Abatutsi, numva birenga 40,000, bahahungiye kubera ko bumvaga ntacyo bari bube, ariko abantu bari bamaze kuba babi. Nimubireba murabona ibimenyetso kuri iyi kiliziya. Iyi yahoze ari kiliziya nyine yabaye urwibutso, aho bajugunyemo amagrenade, barasamo, bashyiramo imyotsi irimo urusenda n'ibindi, barabarasa. Abadapfuye baza kwinjiramo nyuma n'imipanga. Mu buhamya yaba abakoze jenoside ndetse n'abarokokeye bagiye baduha, niho rero data yaguye, ndetse na mama na murumuna wanjye witwa Fabrice. Icyo gihe yari ataragira imyaka 2, yari ari kumwe na mama. Bose bashyinguyemo hano n'abandi bene wacu benshi biciwe muri iki gice dukomokamo. Amateka y'ababyeyi bacu twahoze tubabwira, ubutwari bwabo, abo bari bo, ibyo bakoze, uko bari beza, uko babanaga n'abantu, ibikorwa bakoraga byubakaga igihugu, batangaga imisoro ifitiye akamaro igihugu. Ni iki ngiki leta mbi, leta y'abajenosideri, leta y'iyi si y'abatabazi, ni iki yabakoreye? Ubu aho tubasha kubasura ni ahangaha. Muri iyi minsi dutangiye kujya duhura n'ibibazo by'uko abana bacu batubaza bati: "Njye mfite umugore, nagize amahirwe mfite umugore ufite ababyeyi." Hari ubwo nyine babona ababyeyi be. Ubu rero umukuru yatangiye kumbaza ngo: "Wowe umubyeyi wawe ari hehe?" Ndacyarwana n'ibisubizo musubiza, ariko ubwo hari igihe nzaza kumwereka ko ari hano ari, kubera ko niho ari nyine. Ni iyi ngiyi, ni ibi jenoside yadukoreye. Ibuka, ibuka, ntukibagirwe na gato ya minsi y'amarira, amajoro. Aha tugeze ni urufunzo ruherereye mu murenge wa Ntarama. Murarubona ko rungana guturuka iriya kugera iriya, ni rurerure cyane, ni na runini, rwuzuyemo amazi. Aha hantu twarahabaye mu 1994, tuhaba ubundi atari ahantu ho guturwa nk'uko muhabona, kuko ntawakwishimira kuba mu bihuru bimeze kuriya, mu rufunzo rumeze kuriya, no mu mazi n'isayo imeze kuriya, ariko nta yandi mahitamo twari dufite. Nari nababwiye ko 92 bamaze gutwika iwacu no kugerageza jenoside, bakagira abo bica, bagasahura, ababyeyi banjye bimukiye mu mujyi wa Nyamata, hanyuma baza guhitamo kunyohereza kwa masenge utuye Nyiramatuntu, ni agasozi kari hariya hakurya. Kuko bo bari bagifite inka, batekereza ko nshobora kubona amata kugira ngo ntazagira ikibazo cy'uburwayi. Niho rero nabaye guhera 92 kugera jenoside yabaye mu 1994 ibaye, ariho insanga. Njya nibuka buri buke, itangira ku itariki 7 nyirizina, ko data yaje kundeba aho ngaho Nyiramatuntu, aza ababaye, afite ibikomere mu maso, aganira na mushiki we, barantuma bambwira kujya gukina, ko ibyo baganiraga nyine ubwo hari batekerezaga ko ntakwiriye kubyumva. Ariko ngize amahirwe, uwo masenge yaje kurokoka jenoside. Nyuma ya jenoside aza kumbwira ikiganiro bagiranye. Data yamubwiye ko baraye bamukubise, bamubwira ko ari icyitso cy'Inkotanyi, ndetse amubwira ko abona ibintu birushijeho gukomera, atabizi ko tuzagira ubuzima, dushobora gupfa. Ariko abwira mushiki we ati: Uyu Methode ndamugusigiye, ubwo nibikomera muzajyane, nimupfa muzapfane, nimurokoka muzarokoka, ubwo natwe tuzashakira ahandi." Mu by'ukuri urumva ko abantu bakuru barabibonaga ko ari ibihe bikomeye cyane, ndetse nta yandi mahitamo bafite. Kandi koko ntibyatinze, kuko ubwo uwo mugoroba twatangiye kubona udusozi dukikije Nyiramatuntu, twitwa twa Kayenzi n'utundi turi aha ngaha, batangira gutwika. Ndetse uwo mugoroba hari n'imodoka yaje y'abasirikare bo kwa Habyarimana. Umusore wa masenge witwaga Merci ajya kuyireba. Yari umusore mukuru wakinaga karate, wari umusore rwose ushinguye, wakoreraga n'ubundi muri Nyamata. Ajya kuyireba n'abandi basore, babona abantu batangiye guhunga ku misozi, batangiye kugenda mu rufunzo. Barangije abo basirikare barababaza ngo: "Bariya se bagenda barajya he?" Bavuga ati: "Barimo barahunga kubera ko hari aho barimo baratwika amazu, murimo murabibona, atari n'aho barimo barabica." Uwo musirikare ngo aramusubiza ngo: "Bahungiye hehe se batari bubisange?" Rero iby'Abatutsi byari byageze ku iherezo, ariko Sibomana, Sibomana, nk'uko umukuru w'igihugu cyacu akunda kuvuga, rwose ntabwo ari Bomana, dore turiho. Guhera rero icyo gihe, uwo mugoroba twatangiye inzira igoye, inzira yo kurara mu bihuru, inzira yo guhunga. Iryo joro mu masenge yagerageje kugira ibyo afata, arapfunyika nyine byo guhunga, ashaka igikapu, agira ibyo kurya bimwe nyine nk'abantu bagiye guhunga. Turara ku musozi w'aho ngaho Nyiramatuntu. Inzira yacu itangira gutyo, ari uguhunga, kubera ko barabibonaga ko bari buze kubasanga mu nzu bakabica. Batabasanze mu nzu rero, bakomeje kudukurikirana mu bihuru. Tugenda urugendo rurerure, dukata imisozi, ni inzira ndende. Twararaga mu mashyamba, tukarara mu bihuru, bikageraho igitero kikaza, ndi kumwe n'uwo masenge ndetse n'abandi twahuriye aho kuri uwo musozi. Nkibwira ko byageze mumenyera, menya uko ibitero bisa, kuko bazaga bambaye amashara, baririmba, bafite imihoro, banezerewe. Nari ngeze rero aho mbabona bahingutse, nkatangira kwirukanka, ntazi niyo ndi bujye. Hakaba ubwo masenge mucika yarambwiye ngo hari ubwo twongeraga guhura nyuma y'iminsi nk'itatu cyangwa ine, nagiye nzenguruka nyine kuri iyi misozi yose, ntazi iyo ndimo ndajya. Ariko ndashimira Imana ko yandinze, ubwo hari impamvu yandinze. Byaje rero gukomera kuri uwo musozi, yigira inama ko twahungira ahangaha i Ntarama, ariko yari yamenye amakuru ko hari abari muri kiliziya ya Ntarama. Aravuga ati: "Reka dushake inzira duce mu Murago uturuka aho Nyiramatuntu, wambuka uze Kayenzi, hanyuma tuze no kuza kuri kiliziya ya Ntarama." Tuhageze Ntarama naho dusanga byakomeye, barimo barabica. Hanyuma tuza ku mashuri, duhungira ku mashuri y'ahantu hitwa mu Butera, amashuri ari mu nzira igana hano. Amashuri tuyagezeho, nabwo twahasanze abantu, impunzi nyinshi n'abandi bahari barimo barashaka ubuzima. Ubuzima tubona ko burimo burakomeza kuducika kubera ko hari ibitero byinshi byazaga. Twarabibonaga ku misozi ko bihazengurutse, twarabibonaga ko babona abantu benshi bari kuri ayo mashuri. Igitekerezo rero kindi cyari uko baza hano muri iyi sayo, muri uru rufunzo rumeze gutya, twibwira ahari ko n'abantu bakuru batekerezaga ahari ko nta muntu wafata umwanya wo kuza kugusanga ahantu habi hameze kuriya. Ariko kubera ko umuntu yashakaga kubaho, nta yandi mahitamo twari dufite, niho twagiye. Uru rufunzo rero rwarimo abantu benshi cyane. Mu mibare bagerageza kugereranya, bavuga ko harimo abantu barenga 5000 muri uru rufunzo rwonyine. 5000 uko murimo murarureba, uwahagarara hano niyo wakwihisha gute ntabwo yabura kukubona, kuko abo bantu bambaye imyenda myinshi itandukanye. Twabayemo tukajya twirirwamo, hanyuma ku mugoroba abicanyi bashoje akazi nk'uko babyitaga, bakaba batakiri hano nyine, ubwo bagiye kurya inka basahuye no kuruhuka. Twebwe twavaga muri uru rufunzo tukajya ku nzu y'umugabo witwa Andrea, aracyariho, Cyugaro. Yari afite inzu hafi hariya, hakaba ariho tujya kurara n'abandi bantu bakeya. Abandi birumvikana bagumagamo mu rufunzo, abandi bakajya mu duhuru, abandi bagashaka aho baba bari muri iryo joro mu gihe abicanyi batarimo kwica. Hanyuma mu gitondo za saa 10 n'ubundi tugasubira mu rufunzo. Bibaho iminsi itari mike, kugeza rero ubwo bo bigaga, abicanyi bigaga ngo tuzabigenza gute, tuzabica gute, barimo barabyitegura kubera ko batubonaga. Ariko mbere y'uko uwo munsi ugera, hari ibihe njya nibuka byatubayeho mbere. Nabanje kujya mbitekereza nkagira ngo ni nk'inzozi, ariko mbiganirije umukecuru nyine masenge, kuko nababwiye ko yarokotse, ubu afite imyaka 92, arabimbwira, ambwira aho twari tuvuye, numva ko ibyo mfite mu mutwe ari byo. Hari igihe twari ku musozi w'ahantu hitwa Kimpiri, ni mu gice cya hariya, hanyuma abicanyi batuhingukaho ari njye n'uwo mukecuru twenyine, umwana mutoya n'umukecuru w'imyaka irenga 60. Hanyuma arambwira ati twirukanke. Kwirukanka kw'abo bantu b'abanyantege nkeya bombi biratangaje. Iyo mbitekereza buri gihe njya numva atari imbaraga zacu, ahubwo ari uburinzi butangaje bw'Imana, kubera ko nubaha Imana kandi ndayemera ko ariyo ishobora kurinda umuntu. Nari mbabwiye mu kanya abasore, abantu bari bakomeye bagerageje kwirukanka ariko bo biranga. Rero n'Imana yagize uko ibigenza iraturinda. Twarirukanse, ariko nabo uko baturebaga banza baravuze bati aho turi bugendere niyo tutakwirukanka turaza kubafata. Baza bitonze. Turangije twinjiramo mu rufunzo. Aho twari twinjiriye hari inzira nyine, habaga hari inzira ziciye kubera ko abantu bagumaga bafite uko binjiramo. Uru rufunzo rwari rugiye rufite inzira nyinshi. Hari abinjiriraga kuri kiriya gice, abinjiriraga aha, abinjiriraga hariya. Noneho hagenda hica amarembo ku buryo inshuro nyinshi uko abantu bahacaga, birumvikana ko hari n'abo babaga basanze hano wenda barimo barakamura imyenda yatose cyangwa se barimo barateka utuntu, ubwo bakaba barabirukankanye, bakaba baciye muri wa muryango birukanka n'undi mu rufunzo. Hari haramaze rero gucika inzira. Twinjiyemo batwinjiraho, turagenda. Nimureba mu rufunzo mo hagati hariya harimo uruzi. Hirya murabona ahantu hameze wagira ngo ni. Wagira ni nk'umuhanda urebeye hano, ariko ni uruzi, harimo uruzi, harimo amazi menshi, ni uruzi rwacitsemo rwose. Twarugezeho rero, turugezeho dusanga harimo imirambo. Hari abo bari batemye babajugunyemo, hari abiyahuragamo bapfuye. Masenge arambwira ati: "Meto, iso yarakunsigiye," ati: "Ninjyamo hano unkurikire." Ntabwo nari nzi ngo ninjyamo mu mazi biri bugende biti, nari ntarabimenya, ariko we yari afashe icyemezo cy'uko twiyahura kugira ngo aho kwicwa n'umupanga amazi atwice. Yenda si n'umupanga gusa, kuko baba bafite na za ntampungano, bafite imbwa, bari bafite ibyo bakoresha byinshi. Yafashe rero ibyo yari afite byose, ibyo yahunganye, ibikapu yarakigendana byarimo ibiringiti, amasahane, amakanya, amafaranga, ibintu bitandukanye yari yagiye afataho bike bike, kwa kundi bari baramenyereye guhunga bavuga batenda nitugaruka tuzagira ibyo duheraho. Aravuga ati: "Reka mbijugunye hano mu ruzi kugira ngo rutwemere," kubera ko mu myemerere y'abantu ngo biyahura, iyo uruzi ushaka ko rukwica vuba uraruhonga. Yaruhaye rero, yaruhonze ibyo agira ngo rutwemere rutwice. Arangije koko yinjira mu mazi, yijugunyamo. Nanjye ndamukurikira. Ngezemo, birumvikana sinzi koga, ni amazi arimo amaraso, arimo intumbi, kwari ukuyamira ushakisha, urwana n'ubuzima, uzi ko ntabwo nari nzi nyine birimo birambaho. Cyakora ndakabakaba, ngize amahirwe mufata mu ijosi. Turamanuka bwa mbere. Abicanyi ubwo bari bamaze kutugeraho, bahagaze hejuru batureba. Tumanukamo mu ruzi hasi, hanyuma tugezemo ruza kongera kutugarura hejuru. Haciye umwanya rurongera rudusubiza hasi. Batureba aho rwose baganira, narazamutse nanjye ndababona. Rurongera rudusubiza hasi ku nshuro ya kabiri. Tugaruka hejuru. Rwongeye kutujyana ku nshuro ya gatatu barigendera. Twanatinzeyo rwose, ku buryo masenge yambwiye ko twavuyeyo abona meze nk'uwenda gupfa, kuko nari namaze kunywa amazi menshi. Ko ku nshuro ya gatatu gutindayo byo, nanjye nari natangiye kubona andi mashusho, numva mbimubwira, yari arimo ambwira ati ni ibimenyetso by'umuntu ushobora kuba arimo arapfa. Bishoboka ko ubwo nageze hafi y'urupfu. Hanyuma ku nshuro ya gatatu tuvuyeyo dusanga abicanyi bagiye. Baje kumbwira nyuma ko ngo muri ya myemerere n'ubundi bazi ko ngo iyo uruzi rukumize bwa gatatu utagaruka. Ariko nyine ko nababwiye ngo ni ibitangaza by'Imana, ntago njya mbyumva, kubera ko ibiro twari dufite, kubijugunya mu mazi bikongera bikizamura, abantu batazi koga ntago wamenya ari ibiki. Twaragarutse rero ku nshuro ya gatatu, hanyuma uruzi rutujyana ku nkombe. Tugeze ku nkombe, afata utwatsi tuvamo, akamura imyenda, arandutsa y'amazi menshi nanyweye, hanyuma n'ubundi dukomeza ubuzima bwacu bwo kuba mu rufunzo, kuko ubwo bwaragorobye. Tuva mu rufunzo, nabyo habaga hari abantu benshi basohoka muri ayo masaha ya nimugoroba, ku buryo abana bato bari ku myaka yanjye cyangwa munsi yacu, hari ubwo muri iyo sayo, harimo isayo ndende hano, harimo ibiti byinshi bisobekeranye, hari ubwo uko icyo kivunge cy'abasohoka hari n'abana barigitaga bakababura, ataranicwa, kubera nyine uko urufunzo ruteye. Nshimira Imana rero ko ngewe nagiye nsohokamo izo nshuro zose. Hanyuma rero twagarutse imusozi, turongera dusubira muri bwa buzima bwacu. Kwa kundi nababwira abicanyi bateguraga kuzatwica, haje kuba umunsi karundura, kuko bumvaga ko n'Inkotanyi zigeze hafi. Ngira ngo mu mateka twumva nuko zari zamaze gufata igice cya za Kibungo, zisatiraga ko. Hanyuma rero biyemeza ko bagomba kuza hano bakatwica, abarimo hano bakaturangiza. Uwo munsi njya mwibuka nk'ureba kuri televiziyo ibintu rwose nireberaga, nta muntu wabimbwiye, nibyo nireberaga n'amaso yanjye. N'ubu image mba nzibuka ku myaka maze. Nari ndyamye ku biti nk'uko mubibona, bino biti bisobekeranyije. Masenge yari yafashe amashami amwe ayarambika n'ibifunzo, ayarambika kuri ibyo biti bisobekeranyije, ariho turyamye, nawe ndi iruhande. Imbere yacu hari umukobwa we, ubwo ni mubyara wanjye witwa Nonsiyata, ari kumwe n'abana be. Hari n'undi mubyeyi twari duturanye, izina ryiwe sinjya ryibuka, ariko ashobora kuba yari yaravuye mu majyaruguru kuko yavugaga ruriya rurimi rumeze nk'urwo mu Ruhengeri, n'abandi bari aho benshi. Twari abantu benshi muri uru rufunzo. Mu masaha ya mu gitondo rero babanje kurasamo, abandi binjira muri za nzira, baza baririmba rwose banezerewe, bafite imbwa, bafite za nta mpungano, bafite amafirimbi bavuza, bafite imipanga n'ibindi bikoresho byinshi. Indirimbo zimwe rwose nari nanazifashe na nyuma najyaga nziririmba ntaramenya ibyo ari byo, za pipiriri pipi ehe tubatsembatsembe. Barinjira bahingutse. Umukecuru yatangiye kumbwira ati: "Methode we," ati, "turapfuye." Ati ariko ati: "Ugume hano," ati: "Ntihongere kwirukanka, nta hantu uhungira." Ubwo nyine narakanuye ndabireba. Binjiye, wa mubyara wanjye nababwiye Anonsiyata aho yari yicaye ahita yinjira mu gahuru kari karimo. Murabibona tuno duhuru ukuntu tumeze. Yahise yinjira mu gahuru rero, arangije ahita amera nk'uwihishe, ariko mu by'ukuri bamureba kuko haragaragaraga. Batangira rero kumuvugisha mureba, baramubwira ngo: "Izane." Aravuga ati: "Ntabwo nizana." Ati: "Izane." Ati: "Ntabwo nizana." Akana ke gatoya yari afite, akana kari kamaze nk'amezi 3 kavutse, arangije arakabwira ngo baravuga ngo: "Nimurebe ako kana ko ari agahungu tukice." Ariko sinjya menya briefing bari bafite, ntabwo nzi icyo bakurikizaga, kuko hari n'abandi bana babaga bishe. Ariko ayo makuru yo narayumvise babivuga ngo: "Nimurebe ko ari agahungu tukice." Bishobora kuba baragize n'akazi kenshi birangira batakarebye. Ahubwo batangiye gushaka inzira yo gutema uwa Nonsiyata, baba babonye ko batema ku kuguru. Bahatemye yumva arababaye, amanura ikiganza ajya gukoraho, nacyo baragitema. Mbireba muzi, ubwoba butangira kutwica, ariko kandi n'umutima uhinduka ikinya kubera ko wumvaga nta yandi mahitamo. Ubwoba iyo bubaye bwinshi ubanza umuntu apfa mbere y'uko baza kumwica. Batugezeho rero, njya nibuka rwose umugabo watugezeho yambaye ikabutura ya shokora, afite umupanga, ahita ahamagara mugenzi we ati: "Ubu iki cyana nyirakuru yakibikije amafaranga." Arangije afata aramfata, nari nambaye amakabutura atatu, baranterura, barasaka mu makabutura, bashakishamo babura amafaranga. Arangije araterura, arazunguza inshuro ntazi umubare wazo, akubita hasi, ahita afata umupanga awukubita ku kuguru, arantema. Ariko kubera ko naguye no muri bya biti nari namanutsemo nyine uko bisobekeranyije, atangira gutema ashaka uko yatema igice cyo hejuru, arimo arigezeyo bya biti. Mugenzi we ahita amuhamagara ngo: "Hano hari imari." Ahita avuga ngo: "Ndaje." Uko kuvuga "ndaje" narabyumvaga, ariko sinzi nimba ari njye yabwiye ngo "ndaje" cyangwa ari uwo yasangaga wari umubwiye ko ari imari. Icyakora yaragiye. Hanyuma undi atema masenge mu mutwe, igice cya gutya, amaraso angwaho ari menshi. Bakomeza no gutema abandi. Hanyuma icyo nakoze narahumirije. Gutema, urwo rusaku ko kuboroga ntago ari ibintu byo gusobanura, kuko nk'uko mwumvise harimo umubare mwinshi. Namwe mutekereza ayo majwi y'abantu bataka, abarimo barahorota benda gupfa babuze ubatabara. Abatakira hirya, ababinginga ngo nimutubabarire tubahe ibitenge, bati n'ubundi ni ibyacu, nimutubabarire tubahe ibi ngibi. Buri wese icyo yatakaga, uko yavugaga, ni amajwi ababaje, ni n'ama images mabi cyane, ni amasura mabi utakwifuza kubona, utakwifuriza n'u Rwanda byiteka. Byaje kurangira rero uko nagacecetse n'amaraso aba menshi n'imirambo myinshi iruhande rwanjye. Byaje kurangira bituje, kuko urumva bakoreraga igice kimwe bakomeza bajya no mu kindi. Ubwo bakomereje mu bice byo hirya, hanyuma bigeze nko ku mugoroba baza kumera nk'abashoje akazi kabo. Niko navuga ngo ni ugusoza, kubera ko bagiraga ngo ni imirimo ikorwa, ni akazi ka buri munsi gakorwa ku isaha runaka kakageza ku yindi saha kakarangira. Byaje rero no kugera ku mugoroba mu masaha yo gusoza akazi kabo, barasoza, batangira gutambika n'ubundi baducaho bashoje igikorwa cyo kwica, kuko byahereye mu gitondo kugeza mu masaha ya nimugoroba. Batambika numva bagenda basahura, bavuga ati na kariya mugafate, utuntu bagenda badukura ku bantu abo bishe, intumbi, ibyo babambura. Yewe igitangaje, hari n'abana bari mu myaka yanjye n'abari hejuru yanjye gato, bafite imyaka 8, 9, 10, bagiye nabonye babaherekeje. Ni ukuvuga mu kwica hari abana bazanaga, babagenda babaha ibyo basahuye, cyangwa se nabo basahura, cyangwa bavuza induru, cyangwa se banavumbura abantu aho bihishe, n'andi magambo babaga bavuga: nta nzoka irya iyindi, izi nyenzi zizi kwihisha. Aha rero noneho by'umwihariko bari barahise muri CND, kubera nyine aho Inkotanyi zari ziri. Ubu bavuga ko harimo n'ubundi Inkotanyi zuzuyemo hano, ariyo mpamvu bagomba kuzirimbura. Nuko byagenze. Cyakora bamaze kugenda, umuntu atazi ikindi ari bukore, hari umugabo witwa Viateur narinzi Nyiramatuntu, atangira kuvuga gake gake. Ubwo bamaze gusohoka bicanye, aravuga ngo nimba hari ugihumeka yavuga tukamufasha, abicanyi bagiye. Naregutse. Igitangaje, uwo muntu uko yanzunguje na bwa bwoba bwinshi akantema ku kuguru, ntabyo nari nabonye, nta n'ibyo nari numvise. Ahubwo nabonye ko yabanguye umupanga, mbona arakubise, ariko sinabyumvise. Aho rero kweguka, avuze ngo abantu bakiri bazima nibeguke, nagerageje kwigezayo nyine imirambo yari inyegereye. Ubwo urumva nahindutse amaraso, masenge ndimo ndamubona yaviriranye, ukuboko kwaguye nako bari bagukubise nta mpungano. Numvaga ko yapfuye, byarangiye atagihumeka. Ndeguka, ngerageje guhaguruka ngo ngende, numva ukuguru kumwe kurananiye kugutwara. Ndebyeho mbona kuzuye amaraso, mbona n'inyama yavuyeho. Ubuzima banza bwari bugarutse noneho. Ntangira kubabara cyane, ndababara no kugenda birananira. Ariko uwo Viateur n'abandi bagabo barabibona, baranterura, n'abandi bagiye barokoka bari bihishemo baraza baradufasha, bagerageza guterura abo batemye bagihumeka. Hari umudamu ntajya nibagirwa, ubu afite abahungu babiri, umwe yabaye umusirikare, undi yabaye umupolisi, yitwa Leonira. Leonira bari bamutemye ibice, batemye gutya, barongera batemana gutya, ariko yari atarapfa. Baragerageza baramuterura, baterura n'abandi, dusubira kuri ya nzu yo kwa Andrea, aba ariho tuba dusubira uwo mugoroba. Ariko Leonira ntabwo yarengeje iminsi 2, kubera ko nta buvuzi, nta kindi yari gufashwa, yahise apfa. Ka kana nako bavuga ngo barebe ko ari agahungu bakice, bagasize aho, nubwo nyina bari bamutemye nawe ntabwo yari yapfuye, bara nawe yari ari aho ari inkomere imeze nabi. Karaza. Njya nkareba rwose karya ibitaka, twayobewe ibyo dukora aho ngaho. Natwe twese ntawe ugishoboye kugenda. Bwarakeye, abagabo bari barokotse bigira inama yo kongera gusubira mu rufunzo ngo barebe ko hari abandi baba bagihumeka. Masenge bamugezeho basanga aracyahumeka, baramuzana. Amaze iminsi nk'5 gutyo, yatangiye kuzana inyo mu mutwe. Ntago njya menya ahantu nakuye ubwenge, ariko nagiye gufata uruteja, banza icyatsi cy'uruteja, ubwo hari abakizi. Ndagifata nkajya nkurura za nyo, nkashyira ku rushyi, nkajugunya. Akambwira: "Turakoze, ndumva hajemo akayaga mu mutwe." Mu by'ukuri twari turi aho, ntago twari tuzi ngo Inkotanyi zizaza, ariko twari dutegereje urupfu. Gusa kuko babikoze Inkotanyi ziri hafi, nabo babikoze barimo gutegura guhunga. Ubwo rero ba bagabo nababwiye bari bagifite imbaraga baratangiye bagerageza gushakisha ibiryo aho babikura, ababishoboye bakabiteka, ababishoboye bakagira utwo bafata, abandi bo byarabayobeye kubera ububabare bwinshi, abagwaho. Hanyuma rero twahamaze hafi ibyumweru 2. Nyuma y'ibyumweru 2, ari mu gitondo, nari ntangiye kujya ngenda ncumbagira, ariko nkaba nshobora kwicara aho hanze, hatangiye no kuza akazuba aho imbere y'iyo nzu. Mbona ku musozi abantu bahingutse bambaye sivile, bafite ingobyi zira za kera zo mu giturage batwaragamo abarwayi. Mbona baramanutse, numva n'ubundi ko ari abicanyi, ariko kuko ntari ngishoboye kwirukanka, nta kindi nari gukora, nategereje ko baza nyine bakatwica bikarangira. Bahageze barambwira ngo: "Bite sha?" Nti: "Ni sawa." Baturi kumwe nande? Ariko babimbwira barimo baratambika binjira muri ya nzu. Ati: "Abo muri kumwe barihe?" Ntibari aho ngaho. Barinjira, ngiye kubona mbona icyakora batangiye kubaterura babatwara kuri za ngobyi. Mu kanya gato tubona n'abandi batuzengurutse bambaye igisirikare. Abantu batangira kwishima ko Inkotanyi zahageze. Umusirikare wa mbere araza aratureba n'utundi twana yari asanze aho, ahita agenda. Njya nshimira Inkotanyi cyane. Ntago nari nzizi, ariko wabonaga ko ari abasore bananiwe, bafite n'akazi kenshi, ariko ukuntu batekereje ko dushonje, umwe areba urwina rwari ruri aho Interahamwe zari zarataze. Urwina, ubwo abataruzi, ni aho bataraga ibitoki. Aragenda aratarura, avanamo igitoki, aduha n'abo bana. Urumva inzara twari dufite. Dufasheho umuneke wa mbere, wa kabiri, ahita akitwambura. Muri ka kazi kenshi, mu kuntu arimo araterura abantu, arimo no kubarira abana ati batarya imineke myinshi ikabica, badaheruka kurya. Nta Inkotanyi ndazishimira cyane kuko zatumye dusubirana ubuzima. Nuko twatangiye kugira ubuzima, baratangira kudutunda rero ku ngobyi. Njyewe urumva ukuntu n'ukuguru kwari kumeze, kutigeze kubona ubufasha na bumwe, igisebe cyari cyaratangiye kubora. Umusirikare wari uhetse imbunda ebyiri aramfata anshyira ku rutugu, anzamukana wa musozi, hanyuma n'abandi baterura abandi kuri za ngobyi, batujyana ahitwa Kayenzi cyangwa ku rusengero rwa Kariyeri, urusengero ruhari rwa ADEPR. Nyuma tuhasanga amamodoka amwe bari bafite, batangira kudutwaramo batugeza. I Nyamata n'ubundi hafi y'kiliziya hari amazu ahari, batangira kuduha ubuvuzi uko bari babishoboye. Ubuzima buragaruka. Nisanga ndaho, baramfasha, igikomere kirakira, ndetse na wa mukecuru baramuvura. Ubu nyine ariho nkuko nababwiye, agize imyaka 90 ni hafi n'ibiri. Noneho turokoka rero ubwo utazi ngo harya harakurikiraho iki, umuntu arajya hehe. Tumaze gukira, kwari uko abantu bagenda bagashakisha aho bashobora kuba, ariko ukajya kuhaba nta kindi kintu kigufasha kubaho muri ubwo buzima. Noneho dufite n'umubabaro mwinshi. Ababyeyi bacu namenye ko baguye mu kiliziya ya Nyamata, kubera ko hari mushiki wanjye wansanze aho ngaho batuvuriraga, ambwira ko yari ari kumwe nabo binjira mu kiliziya, ndetse banabica ari kumwe nabo. Hanyuma asohokamo, kuko yari muto, yari afite imyaka hafi 9, asohokamo aca mu maguru y'abicanyi, arirukanka, baramukubita, baramuhondagura, ariko ntiyapfa. Niwe rero wangezeho aho, aduha amakuru y'uko byagenze, birangira nawe nyuma y'igihe gito yapfuye. Twatangiye rero ubundi buzima bwa nyuma ya jenoside bwo kwishimira ko turokotse, ariko utabona ishusho y'uko uzabaho. Ndashimira leta uko yakoze uko ariko kose kugira ngo ubu tube turiho, kubera ko nyuma ya kiriya gihe wabonaga nta shusho y'ubuzima ubona, wabonaga igishoboka ari urupfu n'ubundi. Noneho kubaho udafite ababyeyi, mu buzima bukennye, mu buzima butarimo ibyo kurya, ari umuntu ku giti cye yari akennye, igihugu gikennye, byari ibibazo bikomeye muri iki gihugu. Yenda utabizi ntashobora kubyumva, ariko agerageze kubyumva, yumve uko igihugu cyari kimeze. Ntago umuntu yashoboraga kwicara ngo avuge ngo ndatekereza ngo ejo nzabaho, ngo nziga, ngo nzakora ibi, oya. Ahubwo harimo umujinya mwinshi. Nabanyeho rero n'uwo mukecuru, tukajya tuganira bimwe, ngenda mbimenya kurushaho, ibyagiye biba ku babyeyi imbere, ibyabaye mu buzima bwacu, abari baraje mu buzima bwacu, data yarabagiriye neza cyangwa se imiryango y'iwacu yarabagiriye neza, ariko bikarangira babahemukiye. Byose ngerageza kubitekereza, numva hari umujinya ugenda ukura muri njyewe, umujinya uturuka ko hari amazina y'abantu bamwe data yari yaragiye agirira neza uko yari yarakuze. Urumva, umuntu w'umucuruzi, umuntu wabaye aho, hari abo yagiye afasha, hari abo yatumye bakora ubukwe, hari abo yubakiye. N'ubu hari abakoze jenoside bafunguwe, tujya duhura bakakubwira bati: "So yari imfura," ati: "Yamfashije ibi," ati: "Yakoze ibi ngibi." Ibyo bintu rero byose kubitekereza, nkatekereza ko bamwishe, yica umuryango wanjye, numvaga igishoboka cyiza, najyaga ndeba abasirikare batoya nkavuga nti icyampa nkigira hejuru gato, ningira imyaka nka 15, ntabwo nari nzi imyaka basaba kugira ngo bajye mu gisirikare, nzasaba mbe umusirikare ariko nice abantu. Yenda si ngombwa gusubiramo amazina yabo kuko barahari benshi, ariko nari naranditse amazina yabo, numva ngomba kubica. Mbibwira n'uwo mukecuru ko nzabikora uko byagenda kose. Hanyuma aza kubwira umusirikare witwa Juvenal, aramubwira ngo, wari umusirikare w'Inkotanyi, malheureusement yaje gupfa nyuma, ariko njya mushimira, ngashimira n'izindi Nkotanyi zose uko yamfashije, kuko yaramubwiye ngo uyu mwana ibintu afite ashobora kubikurana kandi akazabikora. Juvenal araza arandeba, aza afite n'imbunda, arambwira ati: "Ntibyigutesha umutwe, we mbwira urutonde rw'abantu ushaka ko wica ubanyandikire, hanyuma." Ati: "Bambwire mbandike, hanyuma nzabakwicira ibyo kuzirirwa bigutesha umutwe." Ndabimubwira, arabyandika. Numva ndishimye, kandi nyine amazina menshi nabaga narayakuye ko naganiraga n'uwo mukecuru, nyine ambwira amateka y'iwacu, ambwira abantu bose bagiye baduhemukira, abishe kwa nyogokuru, abakoze ibyo byose. Juvenal aragenda, haciye iminsi aza no kugaruka, arambwira ngo ba bantu bose narabishe. Ati: "Umwe namusanze ku gasantere aha, ati undi nasanze ahinga, ati undi yari yasinze murasira aha, ati bose barapfuye, byararangiye." Numva ndishimye. Ariko nkuze nsanga bose barahari, nsanga abo bafunze barabafunguye. Menya ko Juvenal nyine yambeshye, ariko yafashaga psychology yanjye. Kandi ubu ndishimira ko njye ntabaye umwicanyi, kuko byose byaterwaga n'agahinda n'umujinya. Ubu ntago mbyicuza, ahubwo ndabyishimira ko yamfashije. Ndashimira rero Inkotanyi uko zadufashije, zikatwubaka mu marangamutima, zikatwubaka mu kugira icyizere, kuko nyuma y'ibyo byose twatangiye kwiga. Ukajya wiga urota ibintu bibi, ukiga ibyo ushushanya, ushushanya imipanga, ukagenda mu muhanda uzi ko nuhura uri buhure n'ababyeyi. Byari ibintu bigoye, ariko ndashimira ko naje kwiga hamwe n'Imana iramfasha, ndatsinda, nsinda primaire neza. Njya muri segonderi, nabwo niga muri segonderi ndatsinda, yaba tronc commun ndayitsinda. Njya muri supérieur nayo ndayirangiza, mbona buruse narihiwe n'umushinga wa Compassion. Hanyuma buruse nayo ndarangiza kaminuza, niga ibijyanye na business administration. Hanyuma njya kurangiza kaminuza mbona akazi, ariko n'ubu ngikora. Ariko na mbere yaho hari ibindi nari nakoze nkiri mu wa mbere, mu wa kabiri no mu wa gatatu. Ahubwo ngeze mu wa kane nibwo natangiye gukora akazi ubu ngubu ndimo gukora k'ibijyanye n'ubukerarugendo n'ubwikorezi. Ndetse nanirihira masters, nayo ndayirangiza muri project management. Ubu rero ntago nkimeze kwa kundi, ahubwo mfite icyizere cy'ubuzima, kubera ko noneho ubu mfite impamvu yo kubaho, mfite umuryango, mfite igihugu. Umukuru w'igihugu cyacu akunda kuvuga ngo dufite igihugu, kandi nibyo, dufite igihugu noneho kitazongera kuturaza amajoro, kitazongera gutuma turara mu isayo nk'iyi ngiyi. Nawe utekereze amazi muri iki gihe nyine, nk'uko ubu ari mu kwezi kwa kane, aya ngaya ashobora kuba ari makeya kuruta uko yanganaga, ko kiriya gihe hari imvura nyinshi, amazi yari menshi nk'uko mubibona. Ubwo izi nizo nzira zinjiragamo, umuntu aca mu mazi ameze gutya, kandi aya ni nayo abantu banywaga, ari ukwigizayo Ubuzima bwo muri uru rufunzo buratangaje, ariko kandi Imana izi kurinda, turayishimira. Turababura ikibi cyanyu tuzacyusa. Nyuma rero y'urugendo rubi rukomeye rwa Jenoside yakorewe Abatutsi, n'ibibazo byinshi bitandukanye n'ingaruka zabyo mbi, kubera ko nyuma ya Jenoside twari dufite ibibazo byinshi, kwibaza ngo: "Ese nzabaho ejo? Ese ubuzima burashoboka?" Umuntu yari hopeless, nta cyizere yari afite cy'ubuzima, kubera ko njyewe nagendanaga n'ibintu nyuma baje kumbwira ko ari ihungabana, ariko icyo gihe sinari mbizi. Nabimenye muri kubona abaye mu mushinga wa Compassion. Hari ukuntu bajyaga badufasha, bakavuga ngo umuntu ashushanye cyangwa yandike ibintu atekereza muri we. Nkuze rero nagiye kureba muri farde yanjye, nsanga nabaga nshushanya imihoro, kandi ubwo ni nyuma ya Jenoside, 96, 97. Nkaba mu muhanda nagendaga nzi ngo nshobora kuza guhura n'ababyeyi banjye. Ntarumva neza ko bapfuye ngo birangire. Umuntu yahoraga agahinda kenshi. Wumva mperutse kuganira na mushiki wanjye, arambwira ati ukuntu twarebaga ubuzima, wabonaga ari igihu cyangwa se nk'umwijima bidashoboka ko wazawuvamo ngo urebe nyuma yaho. Ariko ndashimira Imana bwa mbere, kandi ndashimira na Leta yacu y'Ubumwe bw'Abanyarwanda ko yaje kudufasha tukava muri uwo mwijima, kuva muri ubwo buzima bubi bugoye, hanyuma tukiyubaka. Ubu ntuye hano, aha ntuye n'iwanjye, Kicukiro aha, muri Gatenga ku Irebero. Kandi naje no kugira umugisha, ndashaka muri 2019. Mfite umugore, mfite abana babiri. Ndi umukozi uyobora ikigo gikora iby'ubukerarugendo n'ubwikorezi. Ndi umuntu ufite uruhare noneho mu kubaka igihugu cyanjye, ko yaba icyo kigo nyobora, ngiye kumara imyaka 14 nkorera, ni ikigo kinini gikorana na Leta, gikorana n'ibigo bitandukanye, ama NGOs n'ama embassies n'ibindi bigo bitandukanye. Nkaba hari uruhare mbigiramo kugira ngo igihugu cyanjye nacyo gitere imbere nk'uko kirimo kiratera imbere umunsi ku munsi. Ndashimira rero ko tutaheranwe n'amateka. Hari umuhanga wavuze ngo turi "We are the result of the bad history, but we are not the slaves of it." Turi ibisubizo by'amateka mabi twanyuzemo, ariko ntabwo turi imbata zayo. Impinduka zirashoboka, kandi turakomeje gukora kugira ngo tutazasubira aho twavuye.